mu byukuri kwanga umuntu ukageraho umugaburira igitsina kimbwa nubwo waba umwanze gute biriya nubugome burenze n'ubukenewe nubugome burenze sinzi ukuntu nabisobanura gusa nanjye narabyumvise numva mbaye shocked nyirako kabare yari umugore we noneho afite umwana w'umukobwa umukorera punarakana gato rwose gato noneho tuza kugirana relationship kugeza naho turyamana yego noneho reka nkubwire ikintu cyabaye rero giteye ubwoba cyanteye ubwoba kama mara umwaka wose mfite ubwoba nyuma twaragiye duhavinga yo fani turaryamana ibintu byose nyuma yaho nza kumva ngo n'umugore umaze gupfusha abagabo babiri umaze gupfusha abagabo babiri ndabaza nze bapfuye bate ati bapfuye bishwe na sida Uko ugaranyije na wangani urero karabaye mbaye umurambo wa gatatu nahise mvuga nti bo ndapfuye ku rutonde ngiye kuba wa gatatu kama sinkubeshye namaze umwaka wose numva narapfuye mbese napfuye muri avance nk'ibyumva mara umwaka ntegereje ko nanjye ngiye gupfa nkumva simpfuye ariko sinizere ko nta sida ndwaye ko ntabwo ahise wipimisha sida ufata imiti aho ubwoba bwaranyishe no kuteri yo step yo kuvuga ngo nje kwipimisha birananira aho ubwo mbaho narabaye nk'igiti gusa ariko nkumva byanze bipfuye byanze bikunze napfuye none pastor hari urubanza rwatwaye turimo niba ari rwo umugore uri kuvuga hari urubanza mberutse kukubonamo rw'umugore wishe umugabo muri aro rubanza wari waje gukora iki cyangwa niwe uri umugore wari kuvuga mwabikoze biteka ko yakwanduje ngira ngo uribuka ko hari n'umupfumu bazanye niba ari umupfumu uretse ko yavugaga ko ari umuganga ari nawe ntekereza ko yatanze izo nama zo kugira ngo uriya mugabo agaburirwe kiriya gitsina kimbwa rwari urwego rwo kumwica muri avance rwari uburyo bwo kugira ngo bamwice buhoro buhoro bamuhe buriya burozi ariko budashobora guhita bumurangiza uwo mwanya mu gihe cyabo bihaye wa muntu azabashe gupfa nkawe nkurikije wenda ibyo umbwiye nyuma yuko nkubaje impamvu utabana n'umugore yashaka wabonaga ashobora kuzakwica cyangwa se wenda wabonaga nta mahoro ufite oya iyo ubona nta mahoro wenda sindi buvuge ngo yashatse kuzanyica kuko ntabyo yagerageje ariko burya igituma abantu batabana nuko haba hana niho kumvikana kugira ibyo bahuzaho iyo mwana niwe kugira ibyo muhuzaho rero bitinde bishyire kera n'ubundi bizabyara urupfu ya ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukira gahunda z'urugendo TV aho waburi hose dukurikiye turagusuje by'umwihariko ufunguye kino kiganiro Imana iguhe umugisha yawe murabibona kuri kamera z'urugendo TV turi kumwe n'umukozi w'Imana Pastor Peter Pastor P ubundi rwatozi ko ari amazina y'abahanzi b'abaproducer gutyo ari hari uwitwa hari waryiswe gutyo ariko n'ubundi ni Pastor Peter yuri hinnye nyine ni Pastor P mbese niwe Pastor P wakoraga indirimbo ba Medina ba The Ben oya uriya we yari titire gusa cyangwa se ryari izina nyine ry'akazi mu muziki yego ariko noneho njyewe Pastor ni izina ry'umuhamagaro mu kazi k'Imana reka bari ko mbyira none ubusanzwe nkitwa Peter iyo ubihinnye rero ukabigira bigufi ya nubwo Peter narya ari rigufi biba Pastor P nanjye ngo niwe mu producer wenda bivuyemo uko ari nk'igihe umuntu atangira akora indirimbo zisanzwe bikarangira yiyegura Imana byose birashoboka uretse ko twebwe ntago bibamo kwiyegurira Imana nkeka ko abiyegurira Imana ni bano babyiga bakabihamagarira namini barabyiga bakabihitamo bakavuga bati twiyeguriye Imana ubuzima bwacu bwose ariko ibi by'igipasiteri akenshi ni umuhamagaro ahubwo uhamagarirwa gukorera Imana noneho ukisanga uvuye no mu bindi bintu bihabanye njenja nibuka kera nk'abantu banze
abantu twiganye ndanabasuhuje niyo bambonye bavuga bati Pastor Peter barumirwa nezo nimugoroba hara narindi muri Sheraton yego muriramo n'umuhungu twiganya angira ati njya nkubona ariko yo nkubonye ndaseka aseka iki ase urumva hari ubuzima hari style y'ubuzima umuntu aba yararimo noneho abantu bamubona bwa buzima bwarahindutse bagatangara so nawe rero batangiye nari umustar ubundi mu buzima busanzwe mbere kuba mu pastor mbere uko mba mu pasteli mbere uko nkizwe nari umustar kabisa uryoshye yisi urabyumva so ariko kubwo umuhamagaro Imana inkurayo mpindurirwa ubuzima niyo mpamvu mbonye hari indirimbo yakoze aravuga ngo bamwe bari bazi ko nkiri wa kera abandi bari bazi ko ngikora ibya kera reka mbabwire narahindutse yampinduriye izina amirindirimbo nshya ezavuga irindi yampinduriye izina amirindirishya bamwe bari bazi ko nkiri wa kera ko ngikora ibya kera ariko reka mbabwire narahindutse yampinduriye izina amirindirishya irindi zina rishya yego ahita guha Pastor Peter ubuse hari umubyeyi wakita umwana we Pastor Peter ubuse hari umustari wakita mugenzi we Pastor hari umubyara wanyongera bita Jean Pasteur Jean Pasteur ubwo bona baba yarakuriye mu muryango ukijijwe ariko noneho ntiribe izina ryo ry'umuhamagaro bikaba izina ry'umuryango ni nkuko hari abitwa ba Yesu hari ababyeyi bita abana babo Jesus ugasanga umwana yitwa Jesus atari Yesu wa wundi waducunguye ku musaraba ya ni nk'ibyo rero yego Pastor nase nibiki waciye mu mbere yuko ukizwa kama ko byari byinshi byari byinshi tubigarutsemo uyu munsi ikiganiro ngira ngo cyabakirekire gusa naciye muri byinshi kama yewe aho nkurikije ukuntu nkureba uri bogara abana barabari ariko nyine wose ko bavuga ngo wari umusaza ruka imvi ubwo wari abana ruka iki Arukamajimu. Arukutkwana. Anyway, kara akachi yeho, ariko nje mu bintu bimwe njya nshima Imana turi kuri iyo sije. Yego. Ndibuka kera nigeze ngira izofeya n'umuntu umwe nabonaga ari umwana mutoya hari ahantu twajyaga dukunda kunywera. Noneho umutipe twasangiraga. Yego. Yari afite nyirako kabare yari umugore we noneho afite umwana w'umukobwa umukorera tunarakana gato rwose gato noneho tuza kugirana relationship kugeza naho turyamana yego noneho reka nkubwire ikintu cyabaye rero giteye ubwoba cyanteye ubwoba kama mara umwaka wose mfite ubwoba nyuma twaragiye duhavinga yo fani turaryama n'ibintu byose nyuma yaho nza kumva ngo n'umugore umaze gupfusha abagabo babiri umaze gupfusha abagabo babiri ndabaza nze bapfuye bate ati bapfuye bishwe na sida Mukoba ugaranyije n'abantu rero karabaye mbaye umurambo wa gatatu. Nahise mvuga nti bo ndapfuye ku rutonde ngiye kuba wa gatatu. Yego. Kama sinkubeshye namaze umwaka wose numva narapfuye mbese napfuye muri avance nk'ibyumva. Mara umwaka ntegereje ko nange ngiye gupfa. Numva simpfuye ariko sinizere ko nta sida ndwaye. Ntabwo ahise wipimisha se cyangwa ufata imiti. Aha ubwoba bwaranyishe no kutera iyo step yo kuvuga ngo njye kwipimisha birananira ahubwo mbaho narabaye nk'igiti gusa ariko nkumva byanze bipfuye byanze bikunze napfuye wanduye nanduye oya nago ntago nabaraga kwandura ahubwo nabaraga ko napfuye nibaraga nk'umuntu wapfuye muri abo babiri ndu wa gatatu wapfuye yego mbana nubwo bwoba kumara umwaka wose
nakoze nahise kuva umunsi neze numva mbaye nk'igiti ndifata ahantu nigeze nongera kujarajarira ahantu nigeze nongera kunyura nuko ndatuza nyine nyuma y'umwaka niko navuze ari kundi ko ntakurama kudapfa niba narananduye nagiye kwipimisha nasanga naranduye nkajya ku miti nk'abandi bose yego nuko nza gufunga umutima ndagenda shaka mangarutse ngezeyo nsanga ndi muzima Nirihukije ndavuga nti Yesu we uhita ubati mana sinzongera kubikora mana sinzongera cyakoze sinzongera gusambana nararekeye kuva icyo gihe ndifata ndikomeza ndagenda kugeza urongo kugeza icyo gihe none pastor hari urubanza rwatwaye turimo Niba ari rwo mugore uri kuvuga urubanza mberutse kukubonamo rw'umugore wishe umugabo muri arubanza ari waje gukora iki cyangwa niwe uri umugore wari kuvuga mwabikoze biteka ko yakwanduje oya nta uriya ntaho nari imwozi wabonye ko ari na muto ariko rura rubanza rwabere hafi yo muri karitsiye aho ntuye so biba ngombwa ko nange ndukurikirana nk'umuturanye cyangwa ku bantu nk'umuntu wumvisha ari amakuru n'umugore wishe umugabo we afatanyije n'abandi bagabo bane ya afatanyije n'abandi bane ubwo bose niba hamwe ni batanu nuko ngo umugore yafatanyije n'abagabo bane kwica umugabo we donke uriya mugore yafatanyije wa mbere bafatanyije no nkuwo twakita wari habararye bavuga ihabarase iziti habara umugabo we uwo bafatanyije bwa mbere bigaragara ko ari we bapanze umugambi bituma hazamo nabandi bantu nuwo twakita ni bari habararye nuwashakaga kumwinjira uriya mugore yari afite umugabo we ariko babana mu buryo ubona ko batishimiranye niko navuga. Ura mugore yavuze ko umugabo we atashobora gutera akabariro. Niko yabivuze ariko ziriya nkeka ko zari impamvu yatangaga. Yego. Kuko yaza kuba ari yo mpamvu ntago yari bugerageze gushaka kumwica no kugeza bigezeho. Ahubwo yashoboraga no kuba yatandukana nawe. Kuko mu bintu ntekereza ko mu bintu bimwe amategeko yemera atagoranye. Niba umuntu atakibasha kuba yakuba ku rugo gutera akabariro nk'uko abivuze. Amategeko yemera kuba atandukanye. So ariko ntekereza ko ibyo ni ingingo nk'uko twabyumvise ni ingingo yatanze yo kugira ngo yirengere yego ariko ntago byari bikwiriye kamemo ko yica umugabo we so uriya rero uriya mugabo wundi navugaga yari yaramwinjiye yaramufashe umutima yaramufashe ibitekerezo yego noneho areba uburyo bwo kwikura kuri uyu mugabo cyane ko yavuze ko nubundi wajya kubana yari mukuru ura mugabo wapfuye yari mukuru kuri we ikindi cyakabiri ko yamuhawe na nyirasenge bese yagerageje kwerekana ko batigeze bakundana ariko kamemo ntago baba washakana n'umuntu mugasezerana mukajya n'imbere y'Imana n'ahandi hantu hose mu byukuri hatari mu rukundo so uriya mugabo rero bafatanyije yari yaramaze kumwica mu mutwe ara amwereka uburyo ari we bogari ari we ufatika ari ushoboye maybe urumva ko bari baranaryamanye noneho yabikompe yaringa ahubwo uburyo aho umugabo wamugeza akumva akwiriye kujyana n'uyu wa kabiri ari naho bacuriye umugambi nyine nk'uko twabyumvise twese wo kwicuriya mugabo kugira ngo uyu wa kabiri abashe kwegukana uyu mugore yegukane begukana hari n'ubutunzi bw'uriya mugabo uriya mugore bagaragaje uburyo yashatse kwica umugabo we aho yageze banashaka ikibwana cy'imbwa barakibaga agaburira umugabo igitsina cy'imbwa wabyumvise gute nk'abari uri hari kama reka nkubwire iyi si iragoye iyi si ahantu igeze niba ushaka kumenya igisobanuro cy'isi menya igisobanuro cy'umuntu yego mba numva binteye n'agahinda mba numva binteye n'ikibazo mba numva binteye n'ikibazo mu mutima kuko umuririmbyi yararirimbye umwe yaririmbye secura araririmba ngo umuntu
si nyama n'amaraso gusa ngo ahubwo umuntu ni kimwihishemo mu byukuri kwanga umuntu ukageraho umugaburira igitsina kimbwa nubwo waba umwanze gute biriya ni ubugome burenze n'ubukenewe ni ubugome burenze sinzi ukuntu nabisobanura gusa nanjye narabyumvise numva mbaye shocked numva rwose ngiye nko muri koma ndavuga nti what igitsina kimbwa ariko kubera ko nubundi yashakaga kumwica biriya ntago bitangaje cyane kuko nubundi muri we yari yaramaze kudeveloping umutima wo kuzicura mugabo abona mukizi ave kuri identite ye yitwa umupfakazi hanyuma abona uburyo nyine bwo gushaka wa wundi wa mwagusereraga so biriya rero bya numvisha ari ubugome burenze ubukenewe sinabyita n'ubunyamaswa uburyo reka nkubwire uzarebe nk'inyamaswa urugero nk'abantu babaye mu nka bagize inka boroye burya inyamaswa nta nyamaswa ipfa kugirira umwana muto ubugome nubwo yaba arimbwa y'inka ziryana ntishobora kurya umwana nubwo yaba ari intare iri mu ishyamba murimo uri umuntu mukuru n'abana uziko ya ntare irengera wa mwana bigaragaza ko n'inyamaswa ubwazo haraho zigera zikagira ubumuntu noneho mu gihe abantu bo twagize umutima w'ubunyamaswa ibaze gufata igitsina kimbwa cyangwa gufata imbwa ukayigaburira umuntu uzi ko atayirya ntabwo turi mu Bushinwa umugabo wawe Empress w'umugabo wawe noneho ukamugaburira igitsina asubundi kuba bahisemo igitsina bari cyo umugaburira mbo nkurikije uko urubanza rwa rumeze ngira ngo uribuka ko hari n'umupfumu bazanye niba ari umupfumu uretse ko yavugaga ko ari umuganga ari nawe ntekereza ko yatanze izo nama zo kugira ngo uriya mugabo agaburirwe kiriya gitsina kimbwa rwari urwego rwo kumwica muri avance rwari uburyo bwo kugira ngo bamwice buhoro buhoro bamuhe buriya burozi ariko budashobora guhita bumurangiza uwo mwanya mu gihe cyabo bihaye wa muntu azabashe gupfa nta badafite uwo babishinja batavuga bati ni umugore wamwishe batavuga bati ni umuturanyi batavuga bati yarozwe ahubwo agenda agirwamo ingaruka na bwa burozi buhoro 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 kuzageza umunsi azaba asinziriye atakiriho ntekereza ko ariyo ntego bari bafite muri bari yari umugore uriya mugore yishe umugabo cyangwa uriya mugabo apfuye ninde muziranye muri bose nta numwe tuziranye nuko hari muri karitsiye yego hari muri karitsiye wabonye ko nshima cyane na leta ibintu ubu buryo yashyizeho bwo kugarura icyaha aho cyabereye umuntu akaza kuburanira ahabereye icyaha kugira ngo byibuze n'abandi baturage bari bafite iyo mentalite cyangwa bari bafite bene iyo myumvire yo kuzakura bene ibyo bintu bamenye ko ari icyaha gihambaye kandi gihanirwa n'amategeko kurenza uko umuntu bamufata bakajya kumufunga akazabunanira mu rukiko abaturage ntibamenye ukuri kw'ibyabaye cyangwa ntibumve uko uwo muntu yaburanye so iriya gahunda ni nziza ni nayo mpamvu nanjye nari ndimo harya twahuriye kuri rura rubanza si uko hari uwo tuziranyemo ahubwo ni uko hari muri karitsiye nanjye ntuyemo ariko nta n'umwe nari nzi muri bo njye natekereje ko wenda ashobora kuba ari uwo muziranye ukaba waje kureba uko bari bumukatira oya ntawe twari tuziranye narabyumvishe uko byabaye na mbere yuko bigera mu rukiko nyine urumva muri karitsiye birumvikana amakuru burya nta kintu kihuta nk'amakuru byaramenyekanye nuko nanjye nzamo ku munsi w'urubanza nza kumva nuko mu rubanza ejo nibwo bakufashe basomye imyanzuro y'urubanza bavuze ko barabose bakatiye burundu nka mu mwe muhari mwabyakiriye gute bo buriya nkatwe twumvaga aricyo gikwiriye kuko biriya nyine haba habayeho ubufatanyacyaha
ukurikije n'ukuri ya muntu yishwe bose babigize mu ruhare bose pe babigize mu ruhare ntawe wavuga ngo uyu nguyu yishe gaki ntawe wavuga ngo uyu nguyu kuko we ya umwe yamukubise inyundo ngundi nawe akavuga ati murangize urumva ko bose bari baje bahuriye ku mugambi wo kwica icyakora icyo wenda nshobora ku kureba se bwo buriya biravamora icyo nari ngiye kuvuga wenda buriya uriya avuga ko wari umuganga bamutabaje nk'umuganga byagakwiriye kurebwa kuko nzi ko abaganga ba gakondo bafite amakarita bafite n'ibiki byose ibyangombwa bibemerera kuvura byagakwiriye kurebwa koko niba mbere yaho uyu muntu hari uburwayi yari afite buvurwa basanga koko hari uburwayi yari afite buvurwa uriya we nkeka ko bagakwiriye kuba baramuhannyemo bidageze ku gifungo cya burundu ariko abandi bose ubona ko bari bari mu mugambi wo kwica abatari bari mu muri uwo mugambi wo kwica bwa mbere bahawe ikiguzi umvise ko ba uriya mugabo yari yatanze miliyoni n'igice kuri bari abagabo bandi bazamufashe kwicuri ya muntu nibarangiza bagabane ya miliyoni n'igice aho rwose igihano bahawe nkeka ku bucamanza n'ubushinjacyaha bufite uburyo bwasanze ari cyo gikwiriye nanjye navuga ni buriya nicyo cyari kibakwiriye nk'umupastori ufite abakristo cyangwa se intamushumbye ubona ari iki kiri gutuma ingo muri no minsi zisenyuka ugasanga umugore yishe umugabo yishe umugore ntekereza ko icya mbere abantu nibakomeze kurushaho kwifata ku mana ikindi cya kabiri abantu nibarekeraho kumva amabwire amabwire burya nayo yica asenya urugo adeni ikindi cya gatatu abantu bakwiriye kumenya iyo urukundo rwamaze kugabanuka byanga byakunda habaho amakimbirane abanyarwanda bo hambere bo baciye umugani baravuga ngo ntazibana zidakomanyije amahembe iyo rero mubona habatangiye kubaho gukomanya ya mahembe kugirirana nabi urugomo ibiki n'ibiki mugomba kwicara abantu baba bakwiye kwicara bakareba bakavuga ati aka kantu gato duhereyeho gashobora kuzakura nigakura kazazana amakimbirane kandi aya makimbirane abandi baravuga ngo akarenza umunwa karushye ihamagara ni ukuvuga ngo iyo ubona amakimbirane atangiye kugenda avuka ariko ukabyirengagiza no bizashira bizarangira mudafite uburyo mwicaye ngo mu bihandoringa byanze bikunze birangiza habayeho gusenyuka ku rugo ikindi cya kabiri tujye twibuka ko Satani adakunda imiryango Satani ntagakunda urugo agomba gukora ibishoboka byose kubinjizamo amacakubiri kubinjizamo imitekerereze isanzwe kubinjizamo kutubahana kubinjizamo ibintu byinshi bituma umuntu ashobora no kugera ku rwego rwo gutuma umutima we ukomera akumva ko kuba yakica mugenzi we patana wiwe babanye basezeranye atari ikintu gikomeye cyane so ibyo rero abantu baba bakwiriye kubimenya bakavuga bati niba hari akantu gato kagaragaye reka tukirinde muri ubu buryo ariko iyo bigeze nanone kama aho kuvuga ngo abantu bicane kwicana ni ikintu gikomeye cyane ubundi bibiri iravuga ngo umuntu wese wanga mwene se uwo nguwo ni umwicanyi ngo kandi tuzi ko nta mwicanyi uzabona ubugingo buhoraho muri we so uba ugomba kumenya rero ukavuga uti aho kugira ngo twangane cyangwa twicane reka duhandoringe izi mpamvu nizanga ubuzima burakomeza ariko utavukije mugenzi wawe ubuzima ese kama uzi ko uyu muntu wishe n'ubundi byanga bikunze azageraho apfe aho kugira ngo wishyireho urubanza rwo kwica umuntu tandukana nawe wenda ku neza nurangiza wigendere ubeho amahoro nawe abeho amahoro uretse sinzi ukuntu nyine nibyo natangiye nkubwira nti umuntu ni
ni mugari umuntu ni mugari abantu babaye twabaye nk'inyamaswa abantu twagize indi mitima twagize izindi kamere kwa bijya bindenga niyo ngezaho ngura namagambo nkoresha sinkubeshye ngura amagambo y'ukuri birababaje ariko nanone societe turimo nayo yabaye mbi ubona ari biki ari ihengaruka bishobora kugera kuri societe ingaruka ni nyinshi kama ingaruka ni nyinshi cyane cyane iyo tuvuze societe tuvuga neighborhood tuvuga abana tubyaye none ukibaza ni nk'ubu urugero tugarutse kuri bari abantu uriya mugabo gapfuye kare yakana kabo bavugaga ko gafite ngirango imyaka 3 bavuze imyaka 3 none reba kare yakana nyina giye gufungwa burundu ntabwo afite access ku mwana yo kumuhuburere bukwiriye uyu mwana ntituzi kugeza uyu munsi aho agiye gukurira yego ehida niba ari bukurire ku ruhande rwa se cyangwa ku ruhande rwa nyina niho hahandi dusanga dufite abana babuze uburere babuze aho bakurira ukisanga umwana ari mu muhanda niho hahandi umwana azabura abamwitaho ugasanga ntagiye kwiga niba atagiye kwiga igihugu kiraba gifite kiragenda kigwiza abana batize n'ikigwiza abana batize iterambere ry'igihugu rizanwa n'abanyabwenge byanga byakunda niho bagenda bagakopera bakavuga bati turize twizibi reka dushyire mu bikorwa igihugu kigatera imbere muri ubwo buryo so urumva ko bigira ingaruka nyinshi kindi cya kabiri biteza urwangano muri ya miryango uzarebe iyo abantu bagiye gusaba mu muco wa Kinyarwanda baravuga ngo twasabaga ko mutubyara no kuvuga ngo ku ruhande rw'umuhungu babijyaye wa mukobwa no ku ruhande rw'umukobwa babijyaye wa muhungu uyu muryango ubaye mugari haba habayeho kwaguka k'umuryango nibi wabo umuhungu bari umuryango w'abantu 200 bakiyongera ku muryango w'abantu 300 biwabo w'umukobwa tubonye umuryango uri hamwe ufite umuryango w'abantu 500 aba bantu 500 rero imbaraga bagiye gushyira hamwe kuko baba bakundanye zizagira umusaruro mwinshi noneho tekereza abantu 500 buri muntu wese areba nabi mugenzi we urumva ni ikibazo bifite icyo bihungabanya muri ya societe bibiba urwango bibiba amacakubiri bituma abana no ku mashuri aho bahuriye abavuga ati uyu ni mwene runaka sinshobora no kumwegera so ugasanga biragenda bikiriya amakimbirane mu buryo butaziguye ariko mu gihe kizaza ntibibura uburyo bya affecting cyane cyane kuri generations ziba zizakurikiraho yego pastor mu minsi yashize nibwo nabonye hari abantu bari batashye ubukwe barangije bakora impanuka ni korali hari korali ikomeye cyane hano mu Rwanda yatashye ubukwe imaze gutaha ubukwe burangiye barata batashye bakora impanuka ese mwamara kurikiranya makuru y'ira korali amakuru narayakurikiranye uretse ko ntayakurikiye cyane nakurikiye mbona uburyo bwo kubasezeraho mbona n'uburyo bwo kubashyingura bapfiriye rimwe ari bane ni ibintu bibabaje cyane ariko ikintu nabwira abantu ni kimwe nuko muri iyi minsi nta mahoro ntayo ubona ya mahoro wa munezero ntawo bya byishimo ntabyo ibyo we expectingaga sibyo uragerageza wabona binaniranye hakabaho gutandukana nkawe inkurikije wenda ibyo umbwiye nyuma yuko ngo baje impamvu utabana n'umugore yashaka wabonaga ashobora kuzakwica cyangwa se wenda wabonaga nta mahoro ufite oya iyo ubona nta mahoro wenda sindi buvuge ngo yashatse kuzanyica kuko ntabyo yagerageje ariko burya igituma abantu batabana nuko haba hana niho kumvikana kugira ibyo bahuzaho iyo mwana niwe kugira ibyo muhuzaho rero bitinde bishyire kera n'ubundi bizabyara urupfu cyangwa se bizabyara urwango rutari rukenewe
urabyumva bishobora kubyara urwango rwose rutari rukenewe ugasanga nyine havuyemo urwangano rwa rundi rwa ya miryango yose ariko yutandukanye n'umuntu ku neza umenye uko musigara mubana umenye uko usigara niba mufitanye abana umenye uko mwita ku nshingano z'abana umenye uburyo mumenyana neza ko mwebwe byabananiye kubana ariko hari izindi nshingano wenda mushora guhuriraho like mufitanya abana muba mugomba kumenya uburyo muhuriza kuri za nshingano z'abana kuko abana ntago babagomba kuba victime y'ababyeyi abana ntibabazi icyo mwafuye ntibabazi uko byagenze none pastor ko umaze igihe kinini utabana n'umugore wawe ndabizi kuki udafata umwanzuro ngo ushake undi mugore ese nta wundi mugore uzashaka bimeze bite si byiza ko umuntu aba wenyine kama niko ijambo ry'Imana ribivuga si byiza ko umuntu aba wenyine uyu munsi sinakubwira ngo usinzashaka urabona ndacyari muto kandi ndacyafite byinshi byo gukora imbere ndacyakeneye ngiye nkunda n'abana ndacyakeneye kubyara abana bonze abazagenda basigara bavuga ubu butumwa rero sinavuga ko ntazashaka ne naboneka nzashaka nataboneka kandi ubwo Imana izabifite ukundi nyine nahangaha bari kutureba bashobora guhita berekwa umukobwa ugiriyerekwa aritambutse bitwaye ikise okay ni miranda za kwishira ku kigali ugiriyerekwa rwose arita umukobwa ugiriyerekwa aritambutse hano kwa Pastor Peter ako kama winsa ariko nibyo nase Pastor niba udafite umugore ukwiye gushaka undi nyina nkuko umaze kubimbwira si byiza kuba wenyine oya ntagarigeza ba wenyine mu byukuri ntagari byiza gutanana abantu barabizi nabyo ntagari byiza ariko byabayeho si byiza kuheranwa ubugomba kugira indi strategy nshya ikingenzi no kumenya ngo ese byapfiriye he bwa mbere rero abonetse naboneka witeka namuza nanzashaka kandi natanaboneka nzakomeza nihangane akose urabona namubura buriya oya abakobwa bagirire ko hano ni benshi dusoza niki wabwira abadukurikiye cyane cyane abantu bari kuvuga ngo mu ngo nta mahora hari mu ngo nta migisha hari kandi nawe nyine dukurikije nawe uri umugabo wo kubihamya kuko nawe ufite experience nabo sinavuga ngo nta mahoro ahari sinavuga ko nta n'imigisha ihari buriya urugo ni nka keke ishyushye bamwe baba basohoka abandi binjira kandi ikindi cya kabiri amahoro azanwa na ba bantu babiri ikindi cya gatatu abantu bakunda kugenderaho baravuga ngo ngo iki Imana yafatanyije ngo ntihakagire ugitanya ubundi se ntihari n'iby'abantu bafatanya cyane ko muri iminsi dufite abakomisiyoneri hanze aha rwose bazi gukora ubukomisiyoneri akagupfunyikira mu gahura mu kabana ejo kabiri gatatu mu gasezerano ariko atari Imana yabishatse hari n'ibibaho rwose ari ubushake bw'abantu atari umugambi w'Imana so amahoro mu ngo arahari kandi nta n'igihe azagera habura uyu munsi hari abicanye hari n'abamaranye imyaka 50 bari guserebura bavuga ko bafite yubire y'imyaka 50 babanye neza nta n'urabwira undi ati wanjijiwe nta n'urabwira undi ati wagicucuwe nta bose bari muri sheri shushu bakarinda basazana bihebereye mu rugo rwiza so ntabwo nabwira abantu ngo nta mahoro hari amahoro arahari ariko nabo amahoro yabuze ntibumve ko ari isi yabagwiririye aho kugira ngo bamarane bicane nihabeho uburyo bwa separation niba ari yo divorce niba bitageze no ku rwego rwa divorce nibihangane bababarirane buri muntu wese ababarire mugenzi we hanyuma urugo rukomeze nibyanga bacho ikintu cyitwa amarozi kama kirakabije uburozi urabwemera se pastor uburozi urabwemera uburozi nabambaye nk'utaratumwe cyangwa utarahamagawe mvuze ko ntabwemera icyo nzi ni kimwe Yesu yabwiye abantu arababwira ati dore rero ndabatumye mugende muzi ko muri intama ariko hagati mu masega kama amaroza arahaba
amaroza arakora abantu bararoga abantu barabikora kandi iyo tabaye maso wahagendera nase pastor tuvuge kuri akorari bari babaroza bo cyo ntekereza ni kimwe accidayo accident ntago turi buyishinje umuntu ko bari babaroze ariko byose birashoboka byose birashoboka cyane ko baba barashakaga wa mugeni bikarangira bifashe inzira karengane bikarangira accident none accident baraziroga cyane accident baraziroga bakavuga ati azicwe na accident ikintu kimwe ngiye kubwira abantu kama niki ni ukuvuga ngo twebwe iyo dusenga yego tuba tubwira Imana Imana igasohoza ya masengesho yacu noneho n'uyu uroga abakorana n'imyuka yo mu kirere iyo avuze ati turifuza Peter ko azicwa na aksida ni ibintu byoroshye ko ya myuka ivuga ngo oh tubonye akazi Peter barashaka ko yicwa na aksida naba nkigenda nyiri mu nzira moto ikaza pa ikankubita ikanyanura atari uko wenda icyo bakoze ari cyo kingeze ariko rya jambo bavuze niryo rigira impact rihuye n'imyuka yo mu kirere bigatuma ibyo banyatuyeho kinsohoraho ni nayo mpamvu mu miryango ye twajyaga dutinya ba masenge na ba marume babantu atuma uvumo wa nyirasenge w'umuntu z'ukuntu ufata none si gituma ufata niki nuko hari ijambo aba yavuze rya jambo haba hari imyuka mibi ishinzwe kurishyira mu bikorwa so aba bantu rero iyo utekereje rwa rupfu rwabo ubona ari urupfu rudasobanutse ubona ari urupfu ruteye ikibazo ruteye inkeke tutakihutira kuvuga ko barunzwe ariko nuwabikeka udashobora kumutera amabuye kuko twebwe turabizi neza ko ibyo bintu bibaho cyane ujureba muri iminsi huzu y'impfu nyinshi cyane ugasanga umuntu amaze gukora ubukwe mu gihe kitari kirekire ukumva ngo wa muntu arapfuye abantu basige baroga kama kugeza naho abana bato wundi kera twari tuzi ko ibyo bintu by'amarozi bikorwa n'abantu bakuru mu myaka bakuze ariko kugeza naho uyu munsi wa none abana bato aribo baroga bakagirirana amashyari urabyumva neza ukumva ngo haje ibintu byitwa ngo ni gapapu ngo yanteye gapapu ngo none rero nange nzamugirayo ngo uwo bagiye gushakana ngo yari girlfriend wanje ngo yari boyfriend wanje ngo nange rero ngomba kubakomesha so abana bagahaguruka bakarogana niyo mpamvu ubona abageni bari gupfa ngirana n'urubyiruko inama ndabagira inama zo kutagira umuntu mwizera uwo ari we wese mu gihe mugeze mu bihe byo kubaka ingo impfu turi kuzibona abageni bapfa abagabo bagapfa yaba kimara gushaka mugabo akabaragiye yaba kimara gushakwa mugore akabaragiye ariko akeshi n'amarozi n'amarozi baba barogeye ni satani none se ninde rega satani ni ukoresha abantu nkuko uyu munsi Imana inkoresha kama ngasengera abarwayi nkirukana abadayimoni mu bantu ngakorera ngasengera abantu mu buryo bwa deliverance bagakira iyo myuka mibi kabavaho mu butware Kristo yampaye nkuko Imana inkoresha ni nako na Satani agira abantu akoresha so Satani rero ntagashobora gukora nka Satani ahubwo akorera mu bantu nkuko ni Imana ikorera mu bantu tutayibona yakoze ahubwo twumva ko hari abantu Imana ikoresha na Satani nuko akoresha so pastor tugira abantu inama rero kamana cyane cyane urubyiruko niba ugiye kubaka menya ko abantu bagufitisha ari menya ko abantu baroga ibinda bikubwiye niba wari umeze nk'umwana w'intama bajyana kubaga niko Yeremiya yavuze yusomye muri Bibiliya muri Yeremiya ntago turi buhasome ariko ni igice cya 11 umurongo wa 18 na 19 Yeremiya aravuga ngo nge nari nemereye nk'umwana w'intama bajyana kubaga ngo ariko ngo sinari nzi ko bangambaniye baravuga bati turimburana igiti n'imizi yacyo ngo kuburyo izina rye turica mu isi y'ababaho ntirizongere kwibuka
uko ni kwa abantu bagambanira abandi muri nyama bridal shower muri ama kado babahaya abantu muri bya bindi byose baba bateguye ukabona abantu bashashanye bahiye ntukaje ugira uwo wizera byo wizera uwo mugiye kurwubakana uho gakeya 80% nawe ntagara uwo kwizerwa 100% Nasoha kwizera uwo muzabana 100%. Eh. Wajya kwa no muntu mwizere. None se ibirivuga ngo iki? Uwizera umwana w'umuntu wese avumwe. Uziko nasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo ntukizigira umuntu cyangwa inshuti yawe magara ngo yewe nubwo yaba ari umugore wawe mupfumbatana mu buriri ngo ntukamwizere ngo umubumburira kanwa. Hari ibintu wizeramo umuntu mu cyongereza reka nkoresha amagambo abiri mu cyongereza hari ijambo bita trust hakaba n'ijambo bita believe so we don't trust people but we believe in them kugira ngo dushobore gukorana ntago tu trusting abantu ahubwo tuba believingira mu wizerera mu muntu nyine ariko nta umwizera wizerera mu muntu kugira ngo ubuzima bukomeze kwizera kw'ibyo akubwiye ari ukuri ushatse kujya kugenzura usaba gusanga n'ibyo akubwiye ari ikinyoma ariko iyo wizeye yo wiringiye ibya kubwira biragufasha ukaba wabyubakiraho kandi iminsi ikicuma so rero kwizera umuntu habamo umuvumo ni nayo mpamvu birangira abantu bakomeretse imitima havuga ngo runaka nari naramwizeye ngo si wakambe mukiye ngo ntago narinzi ko yabikora so ibyo byose bimva kuki kugirira abantu ikizere badakwiriye natangiye mvuga ngo umuntu si inyama n'amaraso ahubwo umuntu ni ikimwihishemo ibyo bintu abantu bajye babisobanukirwa bamenye abantu abo abaribo umuntu ni mugari kama pastor haraho uvuze ngo ntukizere n'umugore wawe mupfumbatana mu buriri mita mbisanisha nawe pastor niwe mu pastori uri nzi w'umusore cyangwa w'umugabo udafite umugore kuki kubera iki udashaka umugore watinye ibyo byose watinye kuzashaka umugore wirenda bikanga wabuze umugore wizeye ndagira mbaze mbimenye impamvu udashaka umugore ambo kudashaka suko ntashatse abantu benshi ngira ngo nawe wigeze ubyumva aho hari nige wigeze ubimbaza ndakubwira nti ibyo kama tube tubyihoreye abantu benshi bambaza impamvu n'uburabibona utabana n'umugore bakambaza impamvu utabana n'umugore nyine ubwo hari impamvu tutabana icyo gihe cyarageze nacyo aho kugira ngo nicyo nakubwiye kamana aho kugira ngo twicane nkumve ngo Pastor Peter ngo arafundwe ngo yishe umugore we ngo cyangwa ngo umugore wa Pastor Peter arafundwe ngo yamwishe habaho nyine icyo gihe cyo gutandukana abantu ndabizi baraza bavuge bati pasteri utandukana ugira ute habaho igihe wenda sindi bukubwire details ariko habaho igihe cyo gutandukana mu gahana ya mahoro kandi mu buryo bwiza bwemewe nkunze kubwira abantu ni mu bigaragara nawe ubirebye kama muri iki gihe abantu bararahira bakavuga ngo tuzabana ngo uko twabyiyemeje ngo ndetse dukurikije uko amategeko ya Repubulika abiteganya njyewe nsigaye numva cyangwa iyo ndebye mbona uko abantu babyiyemeje byarabananiye ahubwo bajye babana uko amategeko abiteganya uko abantu byageze kuri naso ko babyemeje sibyo byiza kandi bibananira bakanakurikiza uko amategeko abiteganya nyine nibyo byiza uko babyiyemeje ariko ikinanirana kugeza uyu munsi kigatuma abantu habaho gutandukana habaho divorce habaho no kwicana habaho n'urupfu nuko kubana uko babyiyemeje biba bibananiye noneho iyo bibananiye batangira gushakisha impamvu zirimo za zindi twavuze zibyara n'urupfu ariko umunyabwenge n'undi wese unkurikiye undeba nakubwira ngo aho kugira ngo ugere ku rwego rwo kwica mugenzi wawe ibyiza nuko watandukana nawe bibiliya iravuga mu Bakorinto ba mbere igice cya 7 umurongo wa 25 hafi aho ngaho haravuga ngo kuko Imana yaduhamagariye kuba mu rugo amahoro Imana yaduhamagariye kuba mu rugo amahoro iyo ya mahoro rero mu rugo yabuze
ijumenya ngo kabaye iyo ya mahoro ntayo ubona mu rugo dusoza ndagira ngo umpe nimero ya telefone hari nk'umuntu dukurikije ushobora kuba yakifuza kwa mugira inama cyamwasengana byose birashoboka ndagira ngo uyitange ya ni 07786634245 iyo niyo nimero yanjye iri no kuri WhatsApp shobora kumpamagara ntumbone ariko kuri WhatsApp ushobora kunyandikira ubutumwa bugufi ya ufite icyifuzo ufite ikibazo ufite icyo ukeneraho nakugiraho inama nk'umukozi w'Imana wambona kuri iyo nimero so Imana y'amahoro ibaho umugisha ndumva ari ibyo dusoza dusengera pastor turagushimye Uwiteka Imana nyiringabo tuguha icyubahiro izina rya nirihimbazwe kandi rinishyirwe hejuru wabanye natwe dutangira ukomeza kubana natwe kugeza aho dusoreje ndabizi neza ko amagambo tuvugiye aha hari benshi batayumva kimwe hari benshi mwami bagiye gusubizwa mu imbaraga ariko ndagushabye ngo uhe buri muntu wese gukura mwirye kandi rimufite uyu mumaro kugira ngo ejo hacu hazaza harusheho kuba heza udufashe kandi dukomeze muri byose uhe umugisha abantu bose bakurikiranye iki bakurikiye iki kiganiro hano ku rugendo uhe kamana na kameramani umugisha bagirire neza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti kuboko kwa ikwiza ni gukomeze kubane natwe kandi uduha umugisha muri byose wagura imbago zacu no ku munsi w'imperuka ntituzahunge mu maso hawe ahubwo tuzahagarare tudatsinzwe n'urubanza icyubahiro n'ikuzo n'ibibi byawe kubera ko hari n'umuntu ukirije muri iki kiganiro ndetse hari n'umuntu uzamuye umukwe ku rwego umajyana ku rundi rwego mu izina rya Yesu Amen. Imana isigwe ubuhanuzi. Cyane. Hari umuntu ukize? Ubu hari umuntu ukize. Yararwaye iki? Hari umuntu wari urwaye Imana ikijije cyane cyane wari urwaye umutwe. Numvise hari umuntu wari urwaye umutwe, hari n'undi wari ufite ikibazo cyo gutwi, kumva afite ikibazo cyo kumva mu gutwi. Ariko ijambo umwuka w'Imana ambwiye ko hari umuntu ukize. Yego. Hari n'undi Imana izamuye ku rundi rwego. Rw'imitekerereze. Nangize ngo ni urwego yurajya hejuru muri etaje. Ubwo ubyumva nawe arabitwara ariko mu rwego rw'imitekerereze hari umuntu numvisha Imana izamuye uhinduriwe imitekerereze. Na umva niba koko uri muri abo ngabo uzahamagare Pastor Peter utange ituro.